Ndabasuhuje mwese mbifuriza ibihe byiza mbaye ikaze mu makuru mashya atugezeho nonangaha. Nyuma yaho benshi bagiye bijujutira amazi ya Jibu bavuga ko abatera ibicurane, hari abavuga ko kandi aya mazi yaba arimo imyanda ndetse atanahumura neza, hari n'abayashinja kuba atuma igogora ritagenda neza. Kuri ubu ikigo cy'igihugu gishinzwe kugenzura ibiribwa n'imiti mu Rwanda, Rwanda FDA, cyahagaritse amazi akorwa n'uruganda rwa Jibu ruherereye mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Kanombe, mu kagari ka Kabeza, mu mujyi wa Kigali. Imvano yo gufunga uru ruganda ni igenzura rwakorewe mu ntangiriro z'uku kwezi kwa gatandatu, aho inzobere za Rwanda FDA zasanze atujuje ubuziranenge koko. Ni ibaruwa Rwanda FDA yandikiye ubuyobozi bw'iyi sosiyete, aho bwagize buti: "Dushingiye ku bisubizo byavuye mu bizamini byafashwe ku ruganda rwanyu ruherereye mu murenge wa Kanombe, mu kagari ka Kabeza, biragaragara ko bitujuje ubuziranenge bwa nyabwo. Kubera iyi mpamvu musabwe guhita mufunga urwo ruganda, kandi ntabwo mwemerewe gukora cyangwa se gushyira ku isoko ibi bicuruzwa byanyu mutongeye kandi kwemererwa na Rwanda FDA." Jibu yasabwe kuvana ku isoko no kujugunya amazi yari amaze gukorwa n'urwo ruganda, aho uruganda rwa Kanombe rwahagaritswe. Ni rumwe mu nganda 57 zikora amazi ya Jibu ziri hirya no hino mu gihugu. Hari hashize rero iminsi bamwe mu bakiriya ba Jibu bavuga ko badashira amakenga ubuziranenge bw'amazi y'uru ruganda, icyakora rwo rwagiye rugaragaza ko ikibazo gikomeye ari abarwiyitirira bagakora ibintu bitujuje ubuziranenge. Ni ibintu uri ku buyobozi bwa Jibu bwagize icyo buvugaho, ariko bwemeza ko biterwa nini n'abantu biyitirira uru ruganda. Uhagarariye abafite inganda z'amazi ya Jibu mu Rwanda, Uwamahoro Rehema, aherutse kuvuga ko kimwe mu bituma abantu bagira ibibazo by'amazi ari ikibazo cy'abantu babiyitirira. Yagize ati: "Hari abantu bakora amazi nkatwe ariko batize neza isoko ryabo, ugasanga badafite amacupa yo kuyashyiramo, bagafata ya macupa yacu akaba ariyo bashyiramo, ugasanga afite ibibazo." Umuyobozi muri Jibu ushinzwe ibikorwa byo gutunganya amazi mu Rwanda no muri Repubulika ya Kongo, Habiyaremye Idrisi, yavuze ko bari gukora uburyo bushya buzajya bakoresha bafunga amazi yabo ku buryo nta muntu ushobora kuyigana. Uru ruganda rwafunzwe rwari rufite ubushobozi bwo gutunganya litiro 10,000 z'amazi ku munsi. Jibu yatangiye ibikorwa byayo mu Rwanda muri 2012, aho yibanda ku gutunganya amazi ikoresha ikoranabuhanga ryo kuyayungurura, ndetse ikaba yarabiherewe icyangombwa cy'ubuziranenge na RSB na FDA. Uru ruganda ruhagaritswe nyamara mu gihe gito ikigo gitunganya amazi yo kunywa mu Rwanda kikanayacuruza Jibu Rwanda kimaze iminsi kiburira abakiriya b'iki kigo guhadutsa abatubuzi b'amazi bayafata amwe mu macupa yabo bakayitirira, bakaba batanga amazi atujuje ubuziranenge. Hashize iminsi no ku mbuga nkoranyambaga hari abatunga agatoki amazi bagakeka ko akorwa na Jibu, bavuga ko yabaye mabi cyane kuko babonamo umucanga, utubuye, abandi bakavuga ko aya mazi sigari atera ibicurane. Abanyamakuru rero babajije Uwamahoro Rehema, uhagarariye abacuruzi ba Jibu mu Rwanda, kuri icyo kibazo, asubiza ko kuko hari bamwe mu bacuruzi batari inyangamugayo bafata amacupa yashyizemo amazi bakavomeramo amazi y'ibinamba asanzwe atujuje ubuziranenge. Aho yagize ati: "Ikibazo cy'uko hari bamwe mu bavuga ko hari amazi ya Jibu arimo umucanga ntabwo ari byo. Atu twebwe uburyo dutunganyamo amazi mwese mwabibonye, dukoresha ikoranabuhanga ku buryo amazi ya asohoka yizeye ku kigero cya 99%. Ati: "Hari bamwe rero mu bacuruzi tuyashyira, hanyuma rero yamara gushira bagafata ya macupa yacu bagakora amanyanga. Hamwe rero ngo hari n'abashikirizwe urwego rw'ubugenzacyaha Ribu." Uwamahoro akomeza asobanura ko hari agapapuro gasigara akometse ku munwa w'icupa kanditseho Jibu, gafasha abakiriya gutandukanya amazi y'ikigo cyabo n'atari ayabo. Agapapuro ngo komokana n'umufuniko ntigasigara sigari ku munwa w'icupa kugira ngo karagaraze amazi atari ayabo. Ati: "Icyo twakwizera abakunzi ba Jibu, abaturarwanda, n'uko amazi ari meza yujuje ubuziranenge. Ikindi kandi iyo umaze gupfundura icupa hari agapapuro gasigara kometse ku munwa w'icupa, iyo gasigayeho amazi yacu aba ari aya Jibu." Hari inkuru Radio na TV 10 yerutse gutangaza, aho abaturage batunga agatoki amazi akorwa n'uruganda rwa Jibu, bavuga ko amazi yabaye mabi kuko babonamo umucanga, abandi bakavuga ko abatera ibicurane bidashira, bakifuza ko hakorwa ubugenzuzi kuri ariya mazi. Abenshi rero baganirijwe na Radio na TV 10 bavuze ko aya mazi yahindutse.
Reka turere imwe mu bitekerezo abantu batanze kuri iyi nkuru yakozwe na Radio na TV10 babinyujije ku rubuga rwa Twitter. Junior yagize ati erega nta ruganda ruzwi bafite niyo mpamvu ibi byose biba. Hanyuma rero undi witwa Mashipo yagize ati uko niko kuri habamo imyanda. Undi nawe witwa Daniel Shimwe ati ngiyewe narayaguze ku kibuye ndayamena kuko numvaga ari umunyu gusa. Asumuta utamuriza ati byo nokuri pe tumaze giye tuyakoresha ariko noneho ayubushize yaraturambitse twese ubu ntabwo twayizeye twarayasezeye. Hanyuma rero uwitwa Rebecca wagira inka ati nge numvise hanukamo igishanga kandi antera ibicurane. Uwitwa Ja atayamazi nanjye narayaretse ariko umuryango wanjye wari ugeze habi aranduye rwose. Ndati ahubwo hari ubwo haba harimo n'urubobi rwibirindura. Hanyuma rero uharuwe wagize ati ariko nanjye mfite gripe idakira rekanya reke ahubwo turanywa yahe. Nayigize ikivete ati ibi nibyo rwose FDI nidufashe. Ubwo ni FDI yavugaga nidufashe ubugenzuzi kuri aya mazi naho ubundi natwe twarabibabwiye batwima amatwi. Hanyuma undatisha amazi ya jibu nanjye abameze nk'ayo mu gishanga cyane cyane mu bice by'Iremera byose muri Kigali sinzi aho bayavoma. Muhira ati ngewe negeranya narwo ariko sinshobora kuyakaraba no mu maso kuko nabonye uko bayatunganya nsanga ahubwo abanyarwanda tugira umubiri ukomeye abatanga ikirango cy'ubuziranenge nayo icyo bagendeyeho. Hategeka Imana ati jibu ubwayikora amazi meza ahubwo hari bamwe mu bacuruzi bayo batari inyangamugayo basigaye bayapirata bashyira ahandi atari aya jibu. Karame mwidishya ati aya mazi si ukubeshya nanjye nsigaye nyanywa nkarwara nkumva narwaye akantu kameze nk'inkorora. Hanyuma Olivia ati barebe ko na litiro zanditse arizo zijyamo. Undi nawe ati gusa murage munywa mwitonze kuko hari andi mazi mwanywe uyu munsi ngiye kumva numva mu kanwa ikintu kimeze nk'igishishwa cy'igishyimbo kubera nta bishyimbo nari maze kurya nagiciriye ngo ndebe nsanga na gace k'ishashi nahise numirwa. Undi ati mbivuga agaragaza bari ku migezi n'amacupa ya jibu na mafoto bashyizeho. Undi ati birakabije cyane ahubwo ngiye wayo mperuka numvise ameze nk'ay'imvura neza neza kuko harimo impumuro ahenshi usanga n'amacupa asa nabi cyane akabura amahitamo ugafata ugapfa gutwara. Ati jibu rwose mwigaye cyane. Undi nawe witwara Jabate ahubwo urayanywa ukabyimba mu nda cyangwa ukumva uranukamo imyotsi nk'aho bayatekesha inkwi ubundi ukumva haranukamo urubisibisi. Hanyuma Ruhumuriza ati aya mazi ukuntu asigaye ambihira. Hanyuma uzabakira ati ni urugero rwiza rw'amazi mabi. Undi watanze igitekerezo twagira Matarana ati ngewe mbaherutse kuyampa adapfundikiye hejuru no amafoto ndayafite. Hanyuma Mujamari ya Claudine ati mwiriwe neza bashaka gusebanya ntibasigere babura. Jipu nayo yaje igaragaza uburyo amazi atunganywamo. Undi witwa Recho ati kuva na bavaho urugo rwabonye amahoro nta gripe zihoramo tukigira. Undi nawe ni ibitekerezo byinshi cyane aho benshi bagiye bagaragaza ko aya mazi amaze iminsi ngo abatera gripe. Ati n'ubu sindakira neza kubera amazi yabo ubu nabaye nyahagaritse nayobotse Inyange bishoboka ko jibu itagisukura amazi bihagije. Ati Nyamata kwa Ntuza avomeramo amazi ya Rwakibirizi ubundi akayungurisha akayagurisha ya jibu anyway. Ati ni ibitekerezo byinshi rero ngo narimbanyuriyemo mu byo abaturage bagiye batangaza ku mazi ya jibu. Kuri ubu rero amakuru ni uko uru ruganda rwahagaritswe rukorera hariya i Kanombe. Reka rero mbonero kubashimira mbabwira ngo mukore kuri subscribe niba mukunda amakuru mashya tubagezaho. Bibe byiza kuri mwese.